Reka tubaye ikaze kandi twifurize kugubwa neza. Mahoro y'Imana nakomeze kwibanira namwe aho mudukurikira muherereye hose. Dukurikiye uri mu majyaruguru y'u Rwanda, amajyepfo, iburasirazuba, iburengera bwaryo, umujyi wa Kigali ndetse no hanze y'u Rwanda. Turabakengurukiye cyane mwe mwese, turabasuhuje cyane kabisa. Tuje kubana namwe mu makuru y'imikino agezweho muri ekipe yambara umukara n'umweru. Nyamukanagira mu kibuga kikasi mitutu. Ubwo nkivuga ibyo byose wayisumenya ko ari ekipe imwe rukumbi yambara umukara n'umweru hano mu gihugu cy'u Rwanda, cyangwa se gisobanuro cy'umukara n'umweru uhita wumva APR. APR Football Club barizwa hariya ku musozi mwiza wa Shyorongi iri kwitegura umukino wa Pramide. Ni umukino uburi iminsi ibarirwa ku ntoki, iminsi ibarirwa ku mitwe y'intoki kabisa. Harabura iminsi mikeya, turi ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa 9, umukino ku itariki ya 14. Birumvikana ko ni iminsi 6 tukuye mu munsi w'umukino, ni iminsi 5. Birumvikana ko imyitozo irimbanyije kandi ikomeje hariya Ishyorongi. Ese imyitegurire cyangwa se imyitegurire y'umukino bimeze bite? Wowe ndakubutsa gukanda subscribe, byonyine n'iryo banga ryoroshye cyane, iryo banga ryoroshye cyane z'uryo kuzajya wibanira natwe. Nibwo buryo bworoshye bwonyine, ndetse igihe ukunze ikiganiro cyacu ugakanda kuri buto yo like, abari sawa cyane, ndetse ukaduhereza ibitekerezo byawe hasi muri comment kugira ngo ubone ko twabisomye, turabirayikinga. Muri iminsi dufite gahunda yo kuzajya tuza tugasoma ibitekerezo byanyu n'ibijya bibakundira, mujye mutubwira naho muherereye kugira ngo tujye tubona uko tubatera yambu. Uhindura urugero duhite tuvuga ati Patrick wibweyeye, cyangwa se w'Inyanza, cyangwa se wo ku Murindi. So biza kuba ari sawa cyane kujya turushaho kuganira kuri iyi kipe yanyu mukunda kandi muri benshi. So mbazaniye ingingo ziremereye, mbazaniye byinshi biri kuvugwa muri iyi ekipe. Ntujye kure, ntujye kure rwose. Hano kuri YouTube channel yacu niwo muvuno, niwo muvuno. Hano kuri Olivier TV show kabisa, Olivier TV show, we are number one, tubategura ndetse tukabageza amakuru ya hano mu Rwanda. Ngiye kwinjira muri iyi ekipe ya APR, ariko mbere gato yari gatubanze tuvuge kuri ministeri ya sport, kuri ministeri wa sport mushya. Ministeri wa sport Nyirishema Richard rero yavuze ko ibyo kuzana abanyamahanga ngo bakinire ekipe y'igihugu ngo bizakorwa, ariko ngo bikaba ari gahunda y'igihe gito. Ufashe urugero ngusanga nko muri basketball bahabwa ubwenegihugu ngo bakinire ekipe y'igihugu, umupira w'amaguru ari nabo benshi bifuza, ngari nabo benshi babyifuza, ntabwo birakorwa neza ngo kuko kuva muri 2014 u Rwanda ngo rwahanwa kubera gukinisha dadivi rori wari ufite imyirondoro itandukanye ngo bahise babicikaho. Reka nkubwire ko rero mu gihe bisa n'ibyongeye ngaho ngo aho nka Gerard Biguhwa Gahu yabuhawe, ariko aheruka mu mikino ya gishuti gusa. Amakuru avuga ko byarangiye byanze. Ani Eliaja nawe byaragerajejwe biza kuba byanga, murabyibuka neza cyane. Rero mu kiganiro kickoff cyo ku munsi wo kwa gatandatu, ni ku munsi w'ejo wasize ari ku tariki ya 7 z'ukwezi kwa 9 mwaka 2024 gitambuka kuri televiziyo Rwanda, ministeri wa sport Nyirishema Richard yabajijwe niba abantu bazakomeza kubona abakinnyi bahabwa ubwenegihugu ngo bakinire u Rwanda nta nkomoko bahafite. Yavuze ko mu gihe u Rwanda rurimo gutegura abakinnyi bakiri bato bazakorwa ngo bizakorwa, ariko atari gahunda irambye. Yagize ati ntabwo nshaka ko tuyifata nka gahunda y'igihe kirekire, ahubwo ni igihe gito mu gutegereza ko abato bacu bazamuka. Ati niyo mpamvu no muri gahunda zacu itarimo nka ministeri ya sport, kuko nta gahunda yo guha abantu ubwenegihugu ihari. Icyo dushaka ni uko abana bacu bazamuka bagahabwa ubushobozi n'ibikenewe byose, ahubwo natwe andi makipe akabiyambaza icyo gushyiramo imbaraga ni ukumenya ko aho buri munyarwanda wese ufite impano yaba ari imbere mu gihugu cyangwa se hanze ngo yaba yaragezweho. Nko mu mupira w'amaguru ubu hashyizwe imbaraga cyane mu gushaka abakinnyi bafite inkomoko mu Rwanda
bakurikiye hanze yarwo ngo cyangwa se bakuriye hanze yarwo ariho bakurikirana ibigendanye n'umupira w'amaguru akaba aribo bifashishwa aho bimaze gutanga umusaruro hari nka kimusahabu uyu musore muramunzi cyane yigeze gukinira ikipe ya Standard de Liège yahara mu gihugu cy'Ububiligi Rafael York ndetse na Georgia Kwizera Samuel Guete Leopard Samuel ndetse nabandi bagiye batandukanye ndetse n'ikimenyimenyi bamwe bari muri ekipe y'igihugu y'u Rwanda Mavubi abataragize ikibazo kivune nka Rafael Saruwe ndetse na Kim Saha abandi barahamagawe Nicyo ngicyo rero ministeri wa sporo atekereza kuri ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi kungingo igendanye no gushaka abanyamahanga bakaza kuba bahabwa ubwene gihugu kwa ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi cyangwa se nyibaga ubwene gihugu bw'u Rwanda deni bakaza kuba bakinira ekipe y'ekipe rero iri kwitegura imikino iri kwitegura imikino umukino ufitanye na Nigeria no umukino utoroshye no umukino w'imbaraga uteganyijwe kuba ku munsi wo kuwa kabiri azaba ari ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa 20 z'ukwezi kwa 9 mwaka 2024 niho uyu mukino uteganyijwe no umukino uteganyijwe kuzabera kuri stade y'igihugu kuri stade Amahoro niho uyu mukino ugomba kuzabera kabisa nko biteganyijwe uyu mukino rero ekipe y'igihugu ya Nigeria yaraye igize ngutya rwose itsinda Bene ibitego bitatu ku busa igitego cya Lukman waje kugitsinda ku igice cya mbere cyamaze kurangira mu minota 2 y'inyongera igitego cya Victor Osimhen cyatsinzwe ku minota 78 ku minota 73 nyine Lukman aza kubona watsinze igitego cya gatatu biza kurangira Bene inyagiwe ibitego byose bigera kuri bitatu kabisa ku busa reka nkutse ko kwinjira kuri uyu mukino ahasanzwe upper bowl ibihumbi 2000 lower bowl ubwo ni hahandi hasi ni 3000 VIP ni 20 business suite ni 50 skybox ni miliyoni imyanya 8 kabisa nimuciye bimeze kugura itike no gukanda kanyenyeri 939 akanyenyeri 3 kanyenyeri 1 urwego ni ngutyo bimeze cyangwa se nyine ukajya kuri gahunda parumukash.com ingurisho bimeze kabisa gahunda zo kwinjira kuri umukino wa ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi kureka dukubita tubangura duhera makuru yacu muri ekipe ya APR ni ekipe y'ingabo z'igihugu reka tubararikire ndetse mwegere hino kugira ngo mve byinshi bigiye bitandukanye naho iyi ni Olivier TV show reka dutangire makuru yacu y'imikino ku mukinnyi witwa Nibizi Ramadani wamaze kujya muri ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi asimbuye mugenzi we nyine muzungu Nibizi Ramadani rero yamaze kugira bumwiherero wa ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi asimbuye Dushimimana Olivier akunze gutazira muzungu wamaze gusezererwa uyu muzungu Dushimimana Olivier muzungu umwana wigaragaje ndetse aza kugirwa ikizo cyo guhamagarwa muri ekipe y'igihugu y'Amavubi ariko bivugwa ko yaje gusezererwa muri ekipe y'igihugu y'Amavubi atari ibindi bihambaye ahuko hari icyo umutoza yamushaga batamubonyemo ahubwo hari ibyo yamubyiye agomba kujya gukosora ndetse anamuha icyizere ko ubutaha azahamagarwa ekipe y'ingabo z'igihugu rero kuyuse cyane ikomereje imyitozo hariya ishyorongi baritegura piramide hari mu gihugu yahara mu Misiri hariya kwa farao baravuga bati twebwe tuzakora ibishoboka byose iyi kipe tuyitsindira Kigali ibyo kwa farao tuzabimenya tugezeyo niyo mpamvu iyi ekipe mwabantu mwe ne ekipe ikomeye hano mu Rwanda ariko ngirashaka gutestinga urwego rwayo hanze y'u Rwanda ari nabyo irimo yakinye imikino myinshi ya gishuti kinye na Simba yakinye Sekafa Kagame Cup na ekipe yo hanze aho ngo kureba urwego rwayo kuri inshuro rongo kuri Pramide barakubwira ngo buryo si ngo burya sibuno twebwe turi hano kugira ngo dukore itandukaniro twebwe turaza gukora ibidasanzwe turaza gutsinda iyi ekipe ya Pramide rwose ni Kigali itegejwe ko rero ha buri misi mikeya ubuyobozi bw'iyi ekipe nanone bushobora kuzafata undi mwanya ukaza kugira impanuro buhereza abasore b'iyi ekipe abakina muri ekipe y'igihugu rwa Mavubi bazaba bavuyemo na abakinnyi bagera kuri 7 I think bazaba baje ndetse nabandi bagiye mu ekipe y'igihugu yabo hanze paverinzira muri ekipe y'igihugu ya Congo ndetse n'abamadusi muri ekipe y'igihugu ya Mauritania bazaba baje
barebere hamwe zimwe mu ngingo ziremereye cyane zigomba kuba zabafasha mu gusezerera ekipe ya Pramide. Imyitozo yose iri irakorwa, abatoza bamaze gukora analyse cyangwa se icyo twakwita nka assessment, isuzuma ry'amavideo ya ekipe ya Pramide, ma videos abatoza barayicaranye dore ko iyi ekipe ifite n'ushinzwe gusesengura ayo ma video ndetse no kuyashaka. Iyi ekipe rero ngiriteguye hasi hejuru, ngiriteguye hasi hejuru, lecto uveriso imbere n'inyuma barahabaye rwose, baravuga bati iyi ekipe tugomba kuzaya kuhita inkiza marabira amajya namaza tukayitsinda. Ngati cyo twisabira abakunzi bacu no kuzaza ngo tugakubita stade tukuzura, tukuzura tukabavugiriza ibintu by'amavuvuzera, tukabavugiriza karuru ngamatwa kaziba ngo urine ekipe ya ari kababona urwaha ikagenda ibakubita isombere zisombere zitsinda ibitego byiza cyane. Dusoza muri iyi ekipe rero amakuru arimo, andi makuru arimo yuko bamwe mu bakinnyi b'iyi ekipe rwose bameze neza cyane ndetse bakaba ari abakinnyi ngenderwaho, bakaba nabo bifitemo icyizere cyo kuzatsinda iyi ekipe ya Pramide cyane cyane abakinnyi b'abanyamahanga bari muri iyi ekipe. Aravuga ati ekipe yabatsinze mukinisha abanyarwanda gusa, rero iyi ekipe izabikina n'abanyamahanga baturutse mu bihugu bigiye bitandukanye. Ariko turabyibuka Pramide itsinda APR nabwo yakinishaga abanyarwanda gusa, ari harimo babo batajo ruwanga bashayibubu bari barimo, abo bavutombo bamacukwemeka bari barimo, aba apama songwe Joseph ba ndetse n'abandi bakinyi benshi bagiye batandukanye bari barimo. Ariko nyine baravuga bati ne ekipe yaritangiye politiki yo kinisha abanyamahanga n'abakinnyi batari bakamenyeranye bihagije. Ati rero twebwe turaza gukora trade fair, ibyo ngibyo byo tugomba guhanga amaso mu kibuga ku munsi wo kuwa kabiri ku itariki ya 14, ibyo tugomba guhanga amaso tukaza kuba tumenya ngo ese ikizavamo ni iki, se iyi ekipe izatsinda Pramide. Reka twe duse nk'abasore zahangaha ahubwo tuze kugaruka n'andi makuru ari buze kubagezweho mu kandi kanya kari imbere. Mukomeze mugire ibihe byiza, turabashimiye cyane.